urujiruko rushigikiwe n'imbaraga zisumba byose kandi nta numwe mu mateka yose y'abaheburayo ndetse no mu mateka y'itorero ry'umwami Yesu Kristo nta mesaje n'umwe wigeze agira imvura ebyiri keretse gusa mesaje uyu uzasubiza ubutumwa mu baheburayo nibuzazana imvura y'itumba ubutumwa bwiza buvuga cyane ko kuza kwa kwa kabiri kwa Kristo n'ubutumwa bw'ubuntu buvuga kuza kwa mbere kwa Kristo niwe mesaje umwe mu mateka yose ya Bibiliya uzaba afite imvura zombi azaba ari mesaje w'igihe kinini kandi ni marayika w'umwami Yesu Kristo. Nuko rero icyaba cyiza nuko uwundi muntu wese ushaka kugira inzira ya yashaka guca muri iyo nzira adafite n'umwuka wa Kristo ukora ubwo bukozi muri we ibyiza nuko yava kuri ako gafarashike. Twe tuvuga ngo agafarashike gace anaga bwa bufarashi bwo mu gihuru bwo mu ishyamba butazi no kugenda muri Venezuela babwita gute Miguel agafarashike kagufi n'agafarashi kaba gafite amabara avangavanze gafite ayandi mabara ndetse wabonaho umuntu ari kuri ako gafarashi gato kavanze amabara n'ibara ry'ivu ry'urwirungu noneho umuntu agashira n'izina rye kuri ako gafarashi agashaka gukura mu nzira ya farashi ya gisirikare iyo Eliya azagenderaho ariko kubera ko iyi farashi y'abasirikare ari ijambo ritunganye rigihe cyacu ntabwo yashoboye ntiyabashije no kwinyeganyeza aho mu gihe cy'iherezo imbaraga z'ijuru niho zigaragariza ndetse n'abazaba bari kumwe nawe aho abo bazaba bafite umugisha w'imbaraga zisumba zose imbaraga zisumba byose zibashigikiye rero bazakora bafite gihamya batekanye bazakora umurimo Imana izashigikira umurimo uzaba ushigikiwe n'imbaraga zisumba byose. Nuko rero mukataza imbere mukore mu murimo wa Yesu Kristo muri iki gihe cy'iherezo mushimira Kristo kuko kubw'imigisha ye myinshi n'ihirwe yo kubaho muri iki gihe mu gihembwe cy'igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka kandi ukaba unashigikiwe n'imbaraga zisumba byose. Noneho turabona ko Kristo afite itorero rye kandi niwe rifite kurindwa na Kristo. Kristo yarinze itorero ryo kuva mu gihembwe ujya mu kindi akohereza umwuka we wera muri mesaje buri gisekuru biciye muri mesaje ukigaragarizamo agakoresha mesaje agatanga urumuri uguhishurirwa kujyanye na buri gisekuru kandi itorero ni ririndwa nawe ririnzwe n'imbaraga zisumba byose na buri mesaje arinzwe n'imbaraga zisumba byose imbaraga z'Imana biciye mu mwuka we wera.